nubwo ku ko umumaro w'amadini n'umusaruro w'inyigisho zayo byabaye nk'agatonyanga mu nyanja mu gihe cya jenoside hakorewe abatutsi kuko benshi biciwe aho basengeraga bicwa n'abitwaga abakirisitu yongeye kugira uruhare mu rugendo rw'isanamitima n'ubwiyunge ya nyuma yayo ni ko itorero sarvation amy ryinjiye ku butaka bw'u rwanda ritangira gushinga imizi mu 1995 mu yahoze ari komine kayenzi ya perefegitura ya gitarama ubu ni mu karere ka kamonyi mu ntara y'umajyepfo iri torero ryashinzwe mu 1865 mu zuba bwa londre rikaba ari naho rifite icyicaro kuri ubu rikorera mu bihugu birenga 132 ku isi jenoside hakora abatutsi nk'amhantu yamenyekanye ku isi hose yatumye itorero reservathen ame ryo hereza itsinda ry'abatanga ubufasha mu rwanda ari na byo byaje ku byarishami ryaryo mu rwanda kuri ubu rikurikirana n'ibikorwa byaryo mu burundi ni itorero rya gikirisuti ribarizwa mu ihururo ry'amatorero yabobaporotestanti mu rwanda rifite icyicaro mu muji wa kigali insengero mu ntara zose z'igihugu n'abayoboke banditse babarirwa hagati y'3350 ese imyitwarire nk'iya gisirikare ku bayoboke ba sarvethen yavuye he kumve kapiten mudenge jeandamasen paster ushinzwe guhuza itorero n'izindi nzego itorero rimaze imyaka irenga itandatu na gatanu ritangira mu burasirazuba bwa londire ritangizwa n'umuntu wari revera pasiteri mu itorero rya metodiste ribure mikorere yaryo rero ni itorero rya gikirisito ryita cyane ku ivangire ya Yesu yesukirisito mu kubwiriza abantu kandi rikita ku byangombwa nkenerwa by'umuntu umwe mu barimu yari umwana we ushinze itorero warishinze yitwa william buce hari uwitwa buramuwe buze yari umuhungu we wavuze ati rero n'ubundi twebwe turabona tutari muri misiyo ya gikirisito gusa ahubwo turi gukora nk'ingabo turi gukora nk'abasirikare nibwo bavuze batari ku kuhubwo iryo zina ntitwagombye kurireka reka twitwe arume ariko noneho itari arume ya gisirikare ahubwo ari arume disari cyangwa se desayivasheni ari arume ijyana abantu ku gakiza niyo mpamvu izina ryavutse gutyo izina ritangira ari desarivasheni ami ni uguvuga ngo ni ingabo ariko noneho ziri kugeza abantu ku gakiza izina rimaze gufata nibwo byemejwe ko hashakwa ibirango birimo n'ibishingiye ku myambarire n'amapeti bijya guhura neza n'ibya gisirikare nibwo batangiye gushyiraho ibirango rero birabaranga bivuga ko umusirikare uwo ari we wese agira iki kirari niba ngeze kuri uru rwego ndi muri iki kirari niho rero batangiye gushyiraho batinoneho ugiye gutangira iwacu twagiye kureba akaza akemera kugendana natwe ari twebde umwadera ubu nta peta afite riramuranga ariko nava ku bwa akemera akaza ari kumwe natwe araba ari umurokiri rokiri nink'uko warokiriye utu muntu hanyuma rero iyo yamaze kwemera amahame y'itorero akumva ko azibuza ibinyobwa bisindisha akumva ko azakunda abadakundwa akumva ko agiye gukora umurimo w'imana ni we niho wakirwa mu itorero nk'umusoruta niyo mpamvu abakirisito bacu benshi uzasanga babita abasoruta nawe waje ukaba wamaze kwinjira mu itorero twagendanye neza uba uri umusoruta abo bantu uzasanga bambaye iranka ry'ubururu ririho inyuguti ya sa iriya nyuguti ya sa iri iburyo n'ibumoso bivuga ko ari sali yagakiza cyangwa se salivasheni kugira ngo usobanukirwe iriya nyuguti ya sa ivuga sali cyangwa se salivasheni aba yambaye hombi rero avuga ngo narakijijwe kugira ngo ngeze abandi kugakiza hari abagira umuhamagara uwamuhamagara afite akazifuza ko yaba pasiteri tugira ishuri ryigisha abapasiteri. icyo gihe rero kugira ngo winjire mu ishuri rya pasiteri, ni nk'uko mu yandi matorero bareba uyu muntu afite umuhamagara uyu muntu ashoboye ivuga gutuma uyu muntu yabuye asa afite yujuje ibisabwa nk'ubu kugira ngo umuntu abe pasiteri no mu yandi matorero ntiwajya kuba pasiteri utari isi birasaba ngo ese ibyo urajya kwigisha abandi wewe urabishoboye natwe rero habamo kuba dushobora kuba habamo noneho kureba babantu baba abapasiteri batoranywemo babita abakandida noneho bakazanyura mu ishuri riterininga cyangwa se ryigisha abapasteri ntekereza ko ishuri ryacyo naryo urimaramo imyaka ibiri iyo usohotsemo rero usohokamo ni nako babifashe kuva icyo gihe usohokamo ufite iyi peti rya liyetona abafite inyenyeri imwe ni ukuvuga ngo iwacu nta suriye tonyineho bitandukaniye n’igisirikare mu gisirikare cyose ku isi uzasanga abenshi wenda batangiye mu babita basura iye utangira kuri iye tona ukaba kapitene ufite inyenyeri ebyiri hanyuma ukazakomeza kuri majoro kuri iye tona kuri korone ukagera kuri komiseri komiseri abakomiseri nibo hashobora kuboneka kwitoramo umuntu umwe utuyobora ku isi we aba afite ipeti rya generale ariko aba ari umwe utorwa kandi agatorerwa manda y'imyaka itanu uwo niwe utuyobora general muri armedisari muri deservation aba ari umuntu umwe watowe wat, wat naba bantu b'abakomiseri baba bagize inama nkuru y'itorero noneuwo bakitoramo umuntu wayobora itorero ku rwego rw'isi niwe ugira ipeti rya general wenyine inzego z'itorero n'ibimenyetso biri mu kirango cyaryo nabyo bifitanye isano n'ibya gisirikare ndumva logo kugira ngo wisobanukirwe tugira n'idarapo nk'uko urya hano dutari kuribona ariko handitse mariya magambo abiri harimo burad andi faya nk'uko nabikubwiye ni amagambo y'icyongereza nk'uko itorero ryatangiye mu gihugu cy'ubwongereza burad mu kinyarwanda ni amaraso faya ni umuriro ushobora rero icyo ngicyo nejejwe n'uko ucyimbaje kugira ngo ugende usobanukiwe ubundi twizera neza twizera umwami yesu nk'umwami n'umukiza wacu ni ukuvuga ngo yesu ubwo yitangaga ku musaraba yamenya amaraso ye amaraso ya yesu kirisito niyo atuma twese tubasha kubabarirwa ibicumuro byacu niyo blade ni ayo maraso tuvuga amaraso y'umwami wacu yesu kirisito yitanze ku musaraba kugira ngo tubabarirwe ibicumuro byacu umuriro twizera neza muri buka ubwo yesu yagendaga yasize asezeranije intumwa ze arazibwira ngo njye kugenda ariko nzaboherereza umufasha umufasha yaboherereje ni umuriro w'umwuka wera umunsi wa pante cote mu itorero desarivesheni na mpera turabyemera cyane ko imbaraga z'umwuka wera zirakora cyane kuruta ibindi byose niyo mpamvu rero harimo amaraso ya Yesu jisukirisite tumeneye ku musaraba niyo burad tuvuga hanyuma n'umuriro w'umwuka wera yohereje tukabasha kugira imbaraga tukabasha kubona uko tuvuga dushize amanga ibindi ibisobanuro bigiye bitandukana hari uburyo yishushanyije hari ikamba tuzambara ku munsi w'iti harimo byinshi hari inkota ebyiri dushobora kurwanisha muri bibiriya biranditse mutwari intwaro z'iburyo n'ibumoso niho ushobora kubona ariko ziriya nntwaro zose wazirwanisha urabona ko hari inkota nk'ebyiri zisobekeranye ariko ziri ku musaraba uriya musaraba rero uraza kubonamo hagati inyuguti ya sa iriya nyuguti ya sa irimo niyo ivuga sari agakiza tushobora kubona agakiza agakiza tubonera ku musaraba w'umwami wacu yesu kristo ariko tugomba no kurwana kuko dufite umwanzi satani turwannawe turwanisha intwaro z'iburyo n'ibumoso nubwo rifite imiterere nk'iyo ngo ntahhuriye n'igisirikare gisanzwe ndetse nta n'amasomo ajyanye nabyo abayoboke biri torero bahabwa nk'uko kapiteni mudenge abivuga itorero safesheni ami kandi rifite ibikorwa bigamije gufasha mu guhanga akazi binyuze mu mishinga y'ubuhinzi n'ubworozi nk'uko senyemana Francois ushinzwe ibikorwa by'iterambere yabisobanuye hari iyo poroje ijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi turi gukorera i musanze aho nibura duteganya kuzagera ku bagenerwabikorwa magana atandatu mu buryo buri diregiti hari indi poroje dufite ijyanye no kwigisha abana b'abakobwa n'abahungu ibijyanye n'imyuga cyane cyane ubudozi ndetse no gukanika imodoka uyu munsi wa none turateganya nibura mu gihe cy'imyaka ibiri kuzaba tugeze ku bantu ijana mirongo itanu na batatu Direct. kandi abo bantu nibura tukamenyekanisha kuba barangije tureminingi eida bashobora kubona akazi bagahabwa akazi n'ahandi hantu cyangwa se bikaba byaba ngombwa ko bashobora kwihangira imirimo hari poroje twakoje ya mikorokeredi aho twunganiraga amatsinda tukabongerera ubushobozi muri bya bimina byabo ndaguhamo ubuhamya bw'abantu nk'abangaye batatu cyangwa bane dufitemo hari uwaguze moto arayikoresha hari abashinze arimantasiyo hari abashinze ateliye izo ni ubuhamya dufite bw'abantu wenda bake bake bagira ibikorwa bifatika muri ibyo ngibyo harimo no kubaka amashuri ubu uh, dufite amashuri ahantu hane twifuza gutangirana naho ku buryo uyu munsi wa none hari ibishushanyo biri gukorwa cyangwa se design eh, z'ayo mashuri kugira ngo bijyane eh, n'igishushanyo mbonera cy'aho hantu ndetse bijyane eh, na systeme ya edukasiyo yo mu rwanda